Nshuti mudukurikiye, twongeye kubasuhuza. Muri uyu mwanya turi muri Santarari Nyamubembe, aho tugiye kuganira n'umwana ukiri muto watangiye urugendo rwa muzika akiri muto. Turagira rero ngo atuganirize, atubwire uko byatangiye, atubwire aho abigeze, atubwire kandi n'intumbero ye y'ejo hazaza mu bijyanye na muzika. Witwa nde? Murakoze, nitwa Juvenal Manisingizwe. Uko mwabivuze, mvuka muri santarari ya Nyamubembe. Natangiye kuba muri korali mfite nk'imyaka mikeya cyane, 10, 11, 12, kugeza na n'ubu, kandi nzakomeza no kuyibamo. Nashyitse muri korali rero mbona kwiga umuziki ari ibintu byiza, ngirirwa amahirwe mbona uburyo niga umuziki bitangoye cyane, ndawiga kandi ndawumenya. Uko ngenda nzamuka mu ntera, mbasha no kuba nakora indirimbo zanjye bwite ku giti cyanjye. Kandi intumbero ngewe mba mfite ni ugukomeza kwiga umuziki, ngahanga indirimbo nyinshi, ngafasha amakorali atandukanye, kandi nanjye bikangirira umumaro. Murakoze, ni uko. Urakoze cyane, Juvenal. Tubwire, byaje gute kugira ngo wiyumvemo impano y'umuziki ukiri mutoya? Byaje gute muri wowe? Ubwo ntarajya muri korali siniyumvishaga uburyo nabonaga ibintu byo gucuranga n'umuziki, nabonaga ari ibintu biba bikomeye cyane. Nageze muri korali rero numva ndabikunze, mbikundishijwe nuko nabonaga ababikora ari byiza, nanjye ndabigana, mbikoze mbona birankundiye. Nagiye no mu ishuri rya muzika nsa naho nkererewe, abandi baratangiye, ariko mbikorana umuhate bituma mbigeraho kandi mbikora neza. Ariko njyewe muri njye numvaga bitandimo, ariko kuko nagiye muri korali nashyitseyo mbona ni byiza, ndanabikunda kandi ndanabikora. Urakoze cyane. Waba warigeze se ugira impungenge zo kumva ko nubikora utari buze kubishobora, cyangwa wumvaga muri wowe bikurimo cyane ku buryo n'icyo byari kugusaba cyose wari kugikora ariko mpaka ubimenye? Ntibyabura, hari igihe wumva confidence iba nkeya, ariko kubera n'abandi ubona babikora, njyewe numvise confidence ije, ndavuga ati niyo byasaba n'amafaranga angana ute nayatanga, ariko nkabyiga, bituma mbikunda, mbikora n'umutima wanjye wose. Byiza cyane. Ducurangira kandi ga classique, abantu bongere babibarebe. Uraducurangira uturirimbo dutandukanye, ariko ngera udushyire aga classique. Wa, byiza cyane, birashimishije kubibona. None gira icyo wabwira abana bato nkawe bashobora gutekereza ko ibi ngibi uzi bo batabimenya, gira icyo ubabwira. Icyo nababwira ni uko kwiga umuziki ni ibintu byoroheje, ntabwo bigoranye. Icya mbere icyatuma babibyumva bakanabikunda cyane ni ukuba bafite nka korali babarizwamo n'imiryango ya Misiyo Gatolika igiye itandukanye, kandi bakwiyumvamo icyizere kuko ni ibintu byiza, ntabwo bikomeye. Njyewe nabashishikariza kubyiga kuko byazabagirira umumaro mu hazaza habo. Murakoze. Mwakoze cyane. Watangiye no guhimba indirimbo, nigeze numva ubivugaho, niko bimeze? Niko bimeze, natangiye guhimba indirimbo. Kugeza ubu ufite indirimbo zingahe zawe umaze guhimba? Indirimbo ni nyinshi, ariko iyo zo navuga nandikiye nk'amakopi ni nk'ebyiri cyangwa ebyiri, eshatu, nizo nandikiye amakopi. Izo zikoreshwa mu kiliziya? Barazikoresha cyane, amakorali atandukanye ngiye mbamo arazikoresha. Urakoze cyane, ubwo zizagenda zikundwa zigera no mu yandi makorali. Mpise ngira amatsiko, ducurangira akaririmbo kaba kazwi gakoreshwa mu kiliziya, ku buryo n'umuntu wenda utari kumva ibijyanye n'iyo classique yabasha kumva ako karirimbo akavuga ati aka karirimbo nsanzwe nkazi koko, uko gacuranze niko kameze, naba ari kudushyiriraho. Iyo ndirimbo yitwa gute? Nyagasani wenyine niwe buhungiro. Iyo ndirimbo ndumva izwi, icuranga nanjye nyiririmbe, icuranga nanjye nyiririmbe. Nyagasani wenyine niwe rutare rwanjye n'agakiza kanjye. Nyagasani wenyine niwe buhungiro butavogerwa, sinteze guhungabana. Wa byiza cyane rwose, turakwifuriza gukomeza gutera imbere mu muziki. None urateganya ko nurangiza kwiga, urangije amashuri yawe yisumbuye, uyu muziki uzawukomeza cyangwa se uzigendera mu kazi umuziki wibagirwe? Uko bimeze, umuziki ntabwo watuma umuntu, ntabwo wabuza umuntu gukora akazi kiwe. Ubwo ninangiza kwiga nzakomeza umuziki nk'ibisanzwe, kandi nkukore nk'uko nsanzwe nkukora, ntabwo kwiga byatuma ndeka umuziki. Murakoze cyane. Waba wari uzi ko iyi mpano ishobora kuba yagutunga mu buzima? Ndabizi. Bivuze ngo rero ugomba kuyongera, ugakomeza ugakora amarepetisiyo atandukanye, ukongera ubumenyi ku byo uzi, ugashaka abakurusha bagakomeza bakakunganira, kandi rwose impano urayifite, kandi turakomeza kugusengera no kugusabira kugira ngo Roho Mutagatifu akomeze akuyobore muri iyi mpano yawe, maze uzayikoreshe mu bihindura isi nziza, uzayikoreshe mu byubaka kiliziya, kugira ngo impano nziza Imana yaguhaye izagirire isi umumaro, n'abandi bazakwigireho, duhereye ku bato ndetse n'abakuru. Gira ijambo rya nyuma wabwira abari badukurikiye, cyane cyane ku bijyanye no kubakundisha umuziki wo gucuranga piyano. Icyo nababwira, nk'ubu ngubu mu minsi ishize nari niga hano nyine Nyamubembe, ariko kubera umuziki byatumye umupadiri ankunda, aranjyana kubera umuziki, ubu ngubu aranyishyurira, ndetse bivuze ngo nawe wize umuziki, hari n'abo nzi bavuka inaha baba ahandi mu yandi maparuwasi no mu yandi madiyosezi, babikora nk'akazi bakabyishyurirwa. Murakoze cyane. Utumye ngira akabazo k'amatsiko nanone. Padiri yakubonye hehe? Yakubonye mu kiliziya uri gucuranga? Yakubonye he? Yasanze nyine turi gucurangira korali, arambaza ngo wabyize ute, ndamusanira nk'uko namwe nabibabwiye, ahitamo nyine kuntwara. Urakoze cyane. Urumva ko impano yawe yatangiye mu by'ukuri kukubeshaho ukiri na muto, ari nabwo ukiyitangira. Nshuti mwari mudukurikiye, tubashimiye ko mwaduteze amatwi. Twaganiraga n'umusore ukiri muto witwa Juvenal Manisingizwe, n'uwo muri santarari ya Nyamubembe, akaba ari umwana watangiye umuziki akiri muto, akaba yarawukunze, ndetse nk'uko amaze kubitubwira bikaba byaratangiye kumugirira umumaro, kuko ubu yiga ishuri ryisumbuye arihirwa n'umupadiri wamubonye akamukunda akamutwara bitewe n'iyo mpano. Murumva rero ko impano iyo umuntu ayitayeho akayiha umwanya rwose ishobora kumugirira umumaro. Turagushimiye rero Juvenal, ukomereze aho, kandi Roho Mutagatifu akomeze akuyobore mu mpano nziza ufite. Murakoze. Sawa rero nshuti mwari mudukurikiye ikiganiro nk'iki, naho ubutaha Imana ikomeze ibarinde.